Uri kumva ariko umusore ko afite imitekerereze y'abakire. இப்படி பார்த்துட்டு இருக்காங்க? பறவை Barakwereka abantu baje hakuno. எந்த? பறவை கூவுறதுக்காக. Hano habaye iki? அதான் மச்சான் அந்த Hano hari umukobwa wanze gutanga amata பொண்ணு. ஆ, mpaka abonye igisiga gicaho nibwo ari butange amata. இதுக்கு மேல வேலை இருக்குது, பறவைக்காக உட்கார்ந்து இருக்குது. Umukobwa utuwe hano niho baza gufata amata, ubundi munsi bakagenda bakajya gushyiramo ibiti. Yari- None basanze umukobwa வச்சுனா சுத் Umva, umukobwa utanga amata hano ni umukobwa wanjye, ni umusaza bakora. அப்படியே எங்க அம்மா மாதிரியே இருக்கா. எஸ்டிவலே, டேங்க்ல பால் ஊத்தட்டுமா? Kumbe dore ni umukobwa mwiza muri karitsiye. Umusore yaramurebye araruba, abona umukobwa mwiza. Yewe, kuva nava za Paris yabonye umukobwa mwiza arumirwa. Katurore. நான் பாக்குறேன் பாக்குறேன் பார்க்காம நீ எங்க போற? Kuki uhindura amaso yawe buri gihe iyo nkurebye? நான் பாக்குறேன் என்ன தவிர. Amaso yawe kuki wayasize ibintu? தெய்வத்தை கண் மூடாம பாக்கிறியே, கண் முன்னே Tureba nk'Imana இருந்து போகிறியே. niyo uhumbije gusa. பார்வை Umusore yabonye umukobwa atangira kuruba, atangira kwiririmbisha baraka ni imbobo yacu itangiye kujya ku tuntu tw'udufaranga duke duke. Nakubwiye ngo wabonye filime nyinshi, iyi filime yahagurukije amahanga yose, isi yose iricara iriga iravuga ngo mbega filime yitwa Pushpa. Iyo filime mbanjye mba nahise nyibataho ku gasobanuye films.com. Umva, hano baje kureba amata.